uzi icyo ashaka nafata icyo abonye Rohiti mama kuti yaje tutavuganye ibiki se kandi twavuganye simana kubizi oya ntago mbizi kabizi cya papa aho sigaye papa rero yagiye mu kazi kandi twavuganye nimugoroba ambwira ko arazi uyu munsi kuma uri kubimisha ko ndi kubibona oya nta kibazo gihari sibona vishikiro hi ntacyo nanguhisha pe kwishiko mbona ari abantu bavuga batandukanye ngo nkaba mbona papa nawe uhari imeze papa arahari nese ahubwo amaze igihe mu kazi telefone ngo ahantu yagiye ni mu cyaro nta muriro ariko umuraruhe nta kibazo pe papa arahari nese azagaruka ryari twe twavuganye ngo ashaka kuza ejo nese ariko ufite ikibazo oya nawe grace agiye Grace agiye hari mu maturanyi Grace abe ngiye mu kazi nagira ngo mbabwira nshaka kubasigira amafaranga dore mfasha ruhinga nshaka kugusigira amafaranga muze kugura inyanya dore twaguraga stock ariko papa amaze iminsi atampa amafaranga ruhinga urumva hano hari ikibazo ga muze kureba ukuntu ugura inyanya ninza kujya kuri banki turaba ukuntu twongera tugakora stock mbona muri ubu bigo ibintu byahindutse nkaba mbona nazi ukuntu bimeze hari icyo ukeka se urumva utabimbwira se Rohita hari ugiye mu gikari sikora niba agiye agapfukamunwa ubuse najya hehe kandi uzi cyorezo kiri ahangaki kibasiye isi koko wakwibagirwa sanitayiza n'agapfukamunwa urakoze oya nta kibazo ahubwo nanjye nashatse kubikubwira rero murumuna wanjye ariko buriya ingo nyinshi hari ibintu tugenda duhisha twebwe tuba tumazemo igihe ese ko mbona mubyara akana kamwe ubone mubyara batatu muzamera gute icyo kibazo si bwo nagisubiza ra bizagenda neza ahubwo nta n'ikibazo gihari rega kigoye ni uko buriya papa Rohiti hari akantu twapfuye ni uko mba nanga no kuvuga Rohiti ndagiye rero uze kwiyitaho sibyo gusubira mu masomo dadi nawe turaza kugarukana nambaye ute nambaye ute se kanzu nabi nurese ko papa yambwiye ngo njye nambara utuntu tugezweho twa viziyo menya ariyo mpamvu harajya araka ariyo nambaye birebire nta kibazo ubwo nitugarukana kanjye kumuzana wenda nagaruka icyo kirekire nzacyambara yagarutse sibyo turebe basi niba nanjye yabinyemerera akabona ko nsa n'abandi bose sawa witeho kandi ujye wibuka gukaraba intoki n'amazi n'isabune n'agapfukamunwa batazagutwara uzi icyorezo gihari sawa bayi murumuna wanjye niko zubakwa rero ariko nawe n'ejo ugashaka ariko nta bitazatuma udashaka ngo niko zimeze ngo zose hari abantu bameze neza babanye neza sibyo ariko nyine ni ibintu biza bikarangira twe turabyigaho turebe n'icyatumye wenda amara iminsi adahari tukiganireho sibyo ntabwo bizongera nose hari ikibazo kindi gihari nta kibazo kindi gihari sawa rero wite kuri Rohiti munateke ndaza kubahamagara nitujya kuza sawa ntabwo bazakisuzanya ni muri kovide
Eso na gukuramo inkweto se shoze ko wagafashe nari nzi ngo turapfa kwinjira stadio rero mukobwa shabara gafashe imyinshi cyane noneho iki cyorezo cyatumye abasaza bakecura iki tuntago umuco waracitse wo kuramukanya ni cyensi rwose Ni karibu se? Ni karibu. Ni karibu. Ese imyaka myinshi muri. Uracyabaho? Sabuti warere. Icyari bonye. Nanubu? Nanubu. Wa mu sinavuga ko ari gice. Wa mugabo wawe se ameze ute ubyorere n'ara mugabo niba ari yakoze iki se kandi ubusa nuko warunze ni gutya nari ni kareka ahubwo mbyira sawe nda nabona ahubwo n'ikindi ahubwo n'ikindi ntabwo nshaka kukwita nimba ari mama hajya ni mama nde amarohit oya ndashaka ka kazina kawe bakwitaga ku ishuri nyine Shaka kazina si y'abantu bubatse ko ari amazina hindura n'isi utambwira uracyitwa Victoria ni cyane rwose nta kubyara niki n'isi Victoria ubona mu buzima basi wowe uzakugeza kuki uzangeza ahantu hejuru sha ndabona ubayeho neza nubwo cyane rwose ariko ntabwo uri neza gute se habuze iki Habuze iki ibintu byose biri hano byose birahari habuze iki se Nasa musore mwamfutanye uko byagenze ute Ubukwe Nge nago njya iyo nkunda nta gikombese cyane rwose iyo nkunda ni umuhungu ni pafu pafu bikabirana Nsige numva abantu bavuga sango nta gikwe Kubera iki se kandi Nge naragikoze waragikoze Imeta sibuna yambara. Imeta siri hehe? Shasi ngombwe imeta se nirwo rukundo. Eh murahaje koko. None se nimba wakoze ubukwe. Kuyahisa agenda. Nakusena? Nakuyagera. Usena nta muntu ufite ugutereta koko. Si wa wundi waranze kumva cyanze. Ngangirira nyine. Sha. Nyine papa Rohit. Maze cyumwe adata. Ariko uribuka ko igihe tuvugana kuri telefone nakubwiye ko mereka kujya kuri chantiano yubakishaga dusangana n'umukobwa ngira ngo byarangiye injenyeri waho aza kunshishiriramo amafaranga apoliti yamufatiye inzu ko nyine amufatiye igito ajyayo atashye mubajije shabati mu ryinyo nta kintu yongeye kunsubiza umwana ariga pe nta kibazo gihari ariko kumara icyumweru umugabo wadataha bumva ari ikibazo nyine ukeneye mugiriye inama nyine nje kubikuganiriza basi n'umushuti wanjye twiganye ndabizi kera wenda nubwo ari ngese ubu ngubu usigaye ubamo ntabwo zananshimishije pe singuhisha ariko navuze basi kamfe kugera nduhura umutima ndebe nawe niba ari inama wangira Rohit amaze kugira imyaka 10 cyakuzwa 11 nanjye aramye nabona karaka ariko gukora biri kujya bimenya nkubwiye ngo n'ubu ngubu nta n'ikintu nashyira mu kanwa nana amazi uwanywa ahangaha habe namba kubera iki se kandi tuba n'ubwo byose by'iki narabyanze kubera uri uwo mugabo wawe kubera umugabo wawe n'uri kugutesha umutwe nyine mita ntekereza ku mwana areba ku mwana nanutse nyine mita ntekereza ku mwana none uwo mwana niwe ubigwamo cyane n'uso umwana nta aze umwana ubu ngubu ajya umwana arabyuka kambaza ajya kweza amafaranga basi mujya ngo twavuganye n'uso ya mama kibere uzaba ute nyine ari konte kwa tudufu dufaranga nitwo twamfashaga ariko urebye ibigeragezo buriya iyo n'ikigeragezo cyo mu rugo umugabo bikagaragara ko atakihaba buriya n'ikigeragezo gikomeye ubuse ayo mafaranga nashyira kuri konti bizagenda ute
nzabaho gute kandi udafite umufasha n'usabana bose babayeho nuko bafite abafasha cyangwa ni wa mutima kumva ko ugomba kwihangana ukihanga none urihanga ikigeragezo kizaza uhita ucumura ako kanya none urihangana ako kanya bigahita biza none basi nyine nama wongera ye nama yakomeje inama nakubwira sibyo kwanza mbwira kwanza niki ufite agahungu wabyaye agahungu kagutereta karaha agahungu kanterekeye nanjye birambaje ngo agahungu nabyaye uyu agahungu tereta cyangwa gutereta hari igishoferi cyazanaga imbaho kwa paruhiti twigeze guhura kirambwira mva nyine ambwira amagambo menshi ambwira ndubatse ahita anyumvisha ko umugabo wanjye yananiranye ari indaya ndamubwira ndabimenyereye ibyo byo kunyumvisha ntabwo bibaho none se ariko kigume kimpamagara none se afite amafaranga ntabwo nabashije kumenya imitungo afite kuko nta mwanya namuhaye ariko urebye nose ko yazanaga imbaho afite akamuka akamuduka akazana imbaho reka mubyeyi ni amacuti yanjye ntabwo uzaza wirirwa utegereje uwo mugabo wawe igihe azaza igihe muzavugana ibiki n'ibiki ntabwo wakifata iyo myaka yose ugomba kwirekura ugomba kwirekura kundana n'icyo kigabo kizana imbaho nusa umwana wawe si ushaka kumurera iyo shusho niyo nashaka rero kumva ko isi y'umwana ntiyapfuye ubu se koko niyo ntamungiri nta n'ukwezi gushize gusa numva umutima ukundya mbona rwose mu bantu twiganye bose urabizi bose bagiye hanze bashane abandi bose ndavuga ngiye ko mbikoze turiya angira inama ariko nawe wenda niyo nama se ubundi wama nawe mbona ubuzima urimo wenda uri mu nzu nziza pe na sare manje ndabona n'akabati sha nta kibazo rwose ariko buriya iyo wubatse nibyo shima wese urubatse wowe urubatse ariko ntabwo wishimye ariko nyine ntabwo buri muntu afitemo abafite impano ye niba ntishimye aho uzashaka wishime ntabwo nakishima muri ubu buzima yego ubu buzima nanyuzemo nibwo ni burebure urebe ukuntu nambaye nk'iso nambaraga gutya uwo mukobwa nasanze umugabo wanjye bari kumwe yari yambaye akantu kageze ahangaha hanyuma ibyo wakoze ni ibiki noneho wakoze iki ngewe kubera yageraga ku kazi bakabwira abakozi ngo umugore wanjye ngo dufite umwana wa kimfuze ngo ariko yego amasafuriya ngo yambaye ibintu bigeze ku birenge ngo umugore ngo se ngo utakwambara nk'akantu mujye muri siporo ngo kakabutura ngo tujye muri siporo ngo akambare ngo akavaho ntiyagenda ngo amaguru ari kugaragara nza kwiha inama ndavuga nawe nzajya muri shopu ngure tuno tuntu tugezweho n'umugabo wanjye azamuye shahura seka victoire iyi myenda narayiguze buriya nagiye gusohoka uhita arambwira mama ko wambaye gutya ndavuga nabonye papa ari byo akunda kuko uwo mukobwa ari kujya yicara akamukoraho akazamura akongera ndavuga wasanga mugabo wanjye akunda abambaye imyenda niyo mpamvu noneho nanjye naguze tuno tuntu reka nkugire inama ushatse wamureka aho agiye aho ari sibyo naguze yuko afite uwo mugore cyangwa simba namwita ko ari umugore nimba namwita ko ari iki simbeze ntabwo uzi yuko bari kumwe aho uri wowe uri guhangayika kubera umwana wawe rero umwana wawe umugabo aba agiye umugabo wanjye nta kintu mushinja nubwo yaba ariyo uracyamukunda none ndamukunda ahubwo ikintu ngiye kwifashisha ni amasengesho kuko nsimpodesha umwana ariga nta na kimwe tubuze noneho kwihangana aho ugira nawe ubwire inama uvuge ngo ihangane urebe utegereze unasenge uhisemo kumva ko nakubwira ko agahungu kanterete si ubwo bakobwa b'iki gihe mwabaye gutya ni wowe mahitamo yanjye narurema nzakora ibishoboka byose kugira ngo nkwereke
nkunda sinzigera natiri gihango tugiranye uzi icyo ashaka nafata icyo abonye twahuye turi babiri none twabanye Let me love you, baby. Ni wowe mahitamo yanjye. Let me love you, baby. Ni wowe mahitamo yanjye. You're my dream. I want to be with you. I want to talk your hand like your shadow. With you forever. Sinibagiwe isezerano dufitanye ndibuka wa munsi gusezeranya na wundi mbona wagusimbura I don't wanna lose you babe uzi icyo ashaka nafata icyo abonye twahuye turi babiri none twabanye Let me love you, baby. Ni wowe mahitamo yanjye. Let me love you, baby. Ni wowe mahitamo yanjye. The Truck Slayer. Mumori iti ni mwebwe Ndabandi duheke Kusi mwadusoje Noko dukora mu biganza basi nacyo Sanitize nice Hey none None so ruvuye Te kuromushuti wanje None se nguhe ka lift Hari mbago mbonanye se ngo Narane kugera wanje nayifite nako Agira ajya ko terambere ryaje bakamwitsindira ngingo kujya ugera ushaka ntabwo ari iby'imbago urabona nyine urabona hari ivumbiri muri no karitsiye ntabwo karifuti nka kugeza imbere dore n'indi modoka yanjye izana yayindi nzanamo imbago nayo iraje ntabwo ngira iby'aporoyiti ndumva ko ntera umwanya hehe tukugutera umwanya gute ntushobora kumbwira ibyo paroyiti se ntabwo mperuka kuvugana se nta n'uguze amakuru ya paroyiti aho uzi ko burya nubwo uri mukuru uzi ko nta bwenge ufite paporohiti yatsindiye amamiliyoni ubu ngubu yajyanye n'icyana dubayi we wabaye ibiryo byahazwe nyine ibiryo bishaje to mbese ni kigali busheye kabisa ahubwo mbwira nyine tubu nimba nakugeza imbere tukigendera Ya, andi ayamu. Ya, hari umushoferi wari ukoze. Nubwo imodoka zose nubwo watunze ukaguha. Eh. Kuri njyewe nawe mba mbona wapi. Tujyana aho. Ako nta n'ibirenze tu wanabitekerezaho. Gutekerezaho kugira ngo fata isi nta giko nta ki. Nta giko. Ese igikwe ko wagikoze wari utegereje icya kabiri kuri njyewe. Ndanicuza n'igikwe nakoze burya. Eh. Umugabo yanze pe yanze akubera ikiro sinakubwiye ko ari ikiraya nakubwiye ko ari ikiraya urananira umenyereye ahubwo iyo naguma hafi akabukorera imbere yanjye none se wabyanze sinakubwiye twigendere ukabyanga kangende ndumva umutwe urikundya umba nkugije state nuko wabyanze nabwirwa n'iki niba atari uti nari binyine wowe uzabitekerezaho to nimba na state wagerayo twigendere nabirenze ubwire irindi jambo rimwe hey ibyanyuma n'irya mbere ntuzongere kwinjira mu buzima sha ntabwo nzongera kubwinjiramo pe nta n'icyo nakongera kukubwira nta rukundo ruhari urukundo leta abakobwa buri n'ibyo ushaka sindi umukobwa icyo ni icya mbere mama ruhite nimba ari we nakunze se kujya narakurebye nkugirira impuhwe mbona kuko nakwambura kiriya kigabo kikiraye ngirira impuhwe cyane kuko njyewe uriya umugabo turaziranye ndamuzi
kuba naramuzaniye imbaho nzi nzo buryo bimeze nibwo namugwasanga ari bwo twahuriye okay nimba ari bwo mwahuriyemo ntacyo bitwaye pe byumenye ubuzima bwawe eh bitakureba urebe hirya cyasaba nyine komeza urugendo rwawe nimba wanabyanze ngo nana lift ushaka nyine nana akamoto yinana yakamoto yiftiye ari bingendere nyine igendere tu anga na lift ako ndabizi nubundi n'inzara bizarangira ngutsindiye ipantaro wambaye harya ngo byita jeje iyi pantaro urayizi ngo ni yitwa uzahani gurirwa ingiye cyase nshara no kwamenya ko sinanajyana nawe eh sha cyana ndagaswe ingingire nubwo kiba cyana ni ariko ewe we uri umugabo arye nje bizarangira mucu Uzi icyo ashaka nafata icyo abonye twahuye turi babiri none twabanye Let me love you baby, let me love you baby abakozi wari wambwiye n'uyu nguyu wari wabashije gusigara abandi ndakeka baratashye kubera ikibazo cy'amafaranga polisi yaragiye ikibazo cy'amafaranga nicyo cyabaye abakozi barivumbura bahita bataha ubwo rero nari nabashije gusigara na n'uyu chef de pondage uyu nguyu rero niwe uhari kabisa ubwo bizemo muri babiri ya ntawundi basigaye abandi bose baratashye uyu nguyu niwe wabashije kwihangana kuko ari chef de pondage bo none rero sinzi wenda niba amazina ari ngombwa ariko nagira ngo mbabwire yuko ari njye ugiye gusigana ibi bintu bimanajinga wowe mahitamo yanjye Let me love you, baby.